Red Blue JD. nta Amerika yirabura, nta Amerika yera, nta Latin America, nta Amerika yo muri Aziya. Hariho leta zunze ubumwe za Amerika. Umunsi umwe umuzungu yaraje asanga n'umugore yicaye, arangije aramubwira ati kudahaguruka. Rosa Parks yamusubizanyije agasuzuguro kenshi, maze aramubwira ati genda uhagaze cyangwa ubyihorere, undi munsi uzazinduke nawe wicare imbere urebe ko nguhagurutse. Siko nta soni ugira. Mu mateka yose abantu bari bazi kuvuga babaye intandaro ikomeye y'impinduramatwara zitandukanye. Ijwi ry'umuntu ryahoze ari intwari ikomeye yo guhindura ibintu bitagendaga neza bikaba byagenda neza, cyangwa se nanone ijwi rye rikaba ryahinduraga ibyagendaga neza bikagenda nabi. Amagambo yavuzwe n'abahanga yabaye ikintu cyahinduye ubuzima bwa benshi. Abantu bumvugaga cyane cyangwa se bari bafite impano yo kuvuga ni bamwe mu bantu bahinduye isi mu buryo bukomeye, yaba ari mu buryo bwiza cyangwa se ari uburyo bubi. Abayobozi bakomeye babayeho ku isi, abavugaga ari kijyana ndetse n'abantu bari bihangange, batanze disikuru zinjijwe mu bitabo by'amateka, mu gihe abandi bari basanzwe bafatwaga nk'abantu baciriritse cyane. Naho hari amagambo bavuze nta kabuza atazibagirana bitewe n'impinduka zikomeye ashobora kuba yarazanye. Ibi bikaba byarabaye kubera ari ibintu byahinduye ubuzima bw'abantu benshi cyane. Disikuru nyinshi zishobora gushishikariza abantu gukora neza ndetse no kurushaho kuba beza, kimwe nuko ariko hari izindi disikuru zashishikarizaga abantu ubugome ndetse no gukora ibintu bitari byiza. Kubera uburyo zavuzwe zose, zikaba zaragiye zigira uruhare rukomeye mu mibereho y'abantu, yaba ari uruhare rwiza cyangwa se ari uruhare rubi. Muri iki kiganiro cyacu cya none twahisemo kugutegurira zimwe muri disikuru zidasanzwe zabayeho mu mateka y'isi, zamamaye cyane kandi zikagira byinshi cyane zihindura. Aya magambo yose ari kuri urutonde tugiye kurebera hamwe yatumye abaho impinduka kandi zirambye ku isi yose. Amwe muri aya akaba anafite kinini cyane yahinduye, yaba ari mu buryo bwiza cyangwa se ari uburyo bubi. Nguhaye ikaze kuri Red Blue JD, ukaba uri kumwe nanjye abayo Yvette Sandrine. Ku mwanya wa 10 mu magambo adasanzwe yahinduye ibintu byinshi cyane ku isi, turasanga ijambo ry'umwamikazi Elizabeth wa mbere. Mu mwaka w'1500 Espagne yafatwaga nk'igihugu gikomeye cyane ku isi kurenza ibindi. Igihe Abongereza bari batangiye gutera imbere mu buryo bukomeye, igihugu cya Espagne cyagize icyari gitekereza yuko iki gihugu cy'Ubwongereza gishobora kuzakirenga mu buhangange. Aha nibwo umwami Philip wa kabiri wayoboraga igihugu cya Espagne yashatse guhangana n'Ubwongereza, maze arangije ahita ategura igisirikare cyagombaga gutera igihugu cy'Ubwongereza, bakarwana maze Ubwongereza bugasubira inyuma, byanaba ngombwa akabwigarurira. Iki gihe igisirikare cya Espagne cyarubatswe kandi cyubakwa mu buryo butangaje. Baje gutegura umunsi w'urugamba. Icyo gihe ubwato bwa Espagne bwageraga ku 122 kandi bwuzuye abasirikare ari benshi cyane. Abongereza bari bakiya mu ngabo ndetse n'amato yabo nayo yari uko. Byagaragariraga buri wese yuko igihugu cya Espagne kigiye kwigarurira Ubwongereza ndetse ko nta mahirwe na make yahari yuko igihugu cy'Ubwongereza gishobora gutsinda. Igisirikare cya Espagne kikaba cyari igisirikare giteye ubwoba nk'uko inyandiko zibivuga. Kimaze guhura n'ingabo z'Abongereza, byagaragariraga buri wese yuko Espagne muri ako kanya igiye gutsinda. Gusa nibwo umwamikazi w'Ubwongereza Elizabeth wa mbere yaje atunguranye. Aha yagaragaye ku mugaragaro kugira ngo yongere morale y'abasirikare, yambaye imyenda imugaragaza nk'ingabo mu gihe ubusanzwe yambaraga imyenda y'abamikazi. Aha nibwo yatanze disikuru itazibagirana mu mateka y'Ubwongereza, aho yavuze ati njyewe ubwanjye nkuye amaboko mu mifuka ndiyemeje, njye ubwanjye mbaye umuyobozi wanyu muri uru rugamba, tugomba gutsinda. Nyuma y'intambara yamaze iminsi 9, Abespanyol batsinzwe biteye isoni maze Ubwongereza bugira umutekano. Icyo gihe igihugu cy'Ubwongereza cyahise kiba igihangange ku isi yose ndetse abantu benshi batangira kugitinya. Abahanga mu by'amateka ntabwo basobanura neza niba ino ntsinzi yarabaye bitewe n'amayeri yo mu rwego rwo hejuru y'intambara cyangwa se wenda ko yabara amahirwe. Ikidashidikanywaho nuko amagambo umwamikazi Elizabeth wa mbere yavuze yafashije mu buryo bukomeye ingabo z'Abongereza kwizera ndetse no gukora cyane, byatumye babasha gutsinda. Iri jambo ry'umwamikazi Elizabeth wa mbere w'Ubwongereza ni rimwe mu magambo yahinduye byinshi cyane kandi atazigera yibagirana.
Ku mwanya wa 9 mu magambo yavuzwe ariko atazigera yibagirana turasanga ijambo rya Barack Obama ryahawe izina rya keynote speech. Iri jambo ryavuzwe mu mwaka wa 2004. Icyo gihe Barack Obama yarataratorerwa kuyobora Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Uburyo rino jambo ryari riteye, Barack yageze kuri stage imbere gato ya saa 9:45. Obama yavuze iminota igera kuri 17 rino jambo, ariko kandi icyo gihe yarogowe n'amashyi y'abantu inshuro zigera kuri 33 bishimira ibintu ari kuvuga. Nyuma yo gushimira senateri wa Illinois Dick Durbin, Obama noneho yahise atangira mu ncamake amateka ye, uhereye ku mirimo ya sekuru muri Kenya wari umukozi wo mu rugo w'Abongereza kugeza kuri se wabonye buruse yo kuza kwiga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Obama yakomeje avuga ku muryango wa nyina, asobanura uburyo sekuru yarwanye mu ntambara ya kabiri y'isi yose, mu gihe nyirakuru nawe yakoraga mu byerekeranye n'ibisasu kirimbuzi. Obama yasobanuye ko izina ry'ikinyafurika yahawe ari ryo Barack risobanura umugisha, ko rero byanze bikunze iri ngira ari izina rifite byinshi cyane rizageza ku gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Aha yaravuze ati, mpagaze hano uyu munsi nshimishijwe n'uburyo butandukanye bw'umurage wanjye n'amateka yanjye. Nzi ko inzozi z'ababyeyi banjye zizaba impamo. Mpagaze hano nzi ko inkuru yanjye ari inkuru nini y'Abanyamerika, ko ngomba umwenda abantu bose baje imbere yanjye, kandi nzi ko ku isi yose nta kindi gihugu inkuru yanjye ari gushobokamo. Obama yahise yerekeza ku matora y'umwaka wa 2004, avuga yuko cyari igihe cyo gushimangira izo ndangagaciro ndetse no kumenya yuko Abanyamerika bafite byinshi cyane byo gukora. Yakomeje avuga yuko Abanyamerika benshi yahuye nabo bari bahanganye n'akazi, bafite ubuvuzi budateye imbere ndetse n'uburezi bwabo bukaba bwari uburezi buciriritse cyane. Yavuze yuko uko byagenda kose Leta igomba kuzakora uko ishoboye kose, maze buri mwana wese akabasha kubaho neza, afite amashuri meza kandi n'ubuzima bwe buteye neza cyane. Muri iri jambo rya Obama yakomeje kwerekana yuko adashyigikiye ivanguramoko na gatoya, by'umwihariko akomeza yumvikanisha yuko Abanyamerika baba ari abirabura cyangwa se baba ari abazungu bose bafite uburenganzira bungana. Mu gice gikurikira cy'iri jambo, Obama yavuze ku nshuro ya mbere kuri John Kerry, avuga ku ndangagaciro ndetse n'imyizerere y'uyu mugabo ikomeye mu bibazo byinshi bitandukanye. Obama kandi yanakomeje avuga ku nkuru y'umusore urwanira mu mazi mutoya, aho yavuze ko kubera inkuru y'uyu musore abasirikari batoya ndetse n'imiryango yabo bagomba kwitabwaho cyane. Yavuze ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika itagomba kuzigera ijya ku rugamba na gatoya idafite ingabo zihagije zo gutsinda intambara. Yavuze yuko kandi abantu bose bagomba kuba bafite amahoro, ndetse uri we wese ukagomba kubaho ku isi yose uko waba umeze. Obama kandi yahise avuga yuko nubwo abantu benshi babona Amerika mu buryo bugiye butandukanye, nyamara kuri we Leta Zunze Ubumwe za Amerika abona ari igihugu kimwe, ndetse ko n'abantu bose ariko mu by'ukuri bakabaye bayibona. Yaravuze ati, ni byiza ndababwira ijoro ntabwo dufite Amerika yigenga hamwe na Amerika iboshye. Hariho Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nta Amerika yirabura, nta Amerika yera, nta Latin America, nta Amerika yo muri Aziya. Hariho Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Dusenga Imana itangaje muri leta zitwa iz'ubururu, kandi ntidukunda abatubangamira muri leta zitwa izitukura. Twishimira abana muri leta z'ubururu, kandi yego nibyo dufite inshuti z'abahuje ibitsina muri leta zitukura. Hariho abakunda igihugu barwanyije intambara yo muri Iraq, kandi hari abakunda igihugu bashyigikiye intambara yo muri Iraq. Turi Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Iri jambo rya Barack Obama yavuze ataraba perezida ni rimwe mu byahinduye byinshi maze riguma mu mitwe ya benshi, ndetse ryongera kugarukaho cyane ubwo yiyamamarizaga kuyobora Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nakabuza iri jambo ryagize uruhare rukomeye mu gutuma perezida wa mbere w'umwirabura ayobora kino gihugu. Ku mwanya wa 8 mu magambo yavuzwe kandi atazigera yibagirana na gato, turasanga ijambo rivuga ngo hagarara cyangwa ubyihorere, uyu ni umwanya wanjye. Iri ni ijambo ryavuzwe na Rosa Parks. Muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hari imyaka yashize hari amacakubiri akomeye cyane, aho abazungu bari bafite uburenganzira busesuye naho abirabura babangamirwa mu buryo bwose mu nguni zabo z'ubuzima. Muri iki gihugu hari amatorero y'abirabura ndetse n'ay'abazungu, bisi n'amashuri byose bikaba byari bifite uburyo bibera abazungu, ariko kandi abirabura ntibabigireho uburenganzira busesuye. Nta nubwo abantu bashoboraga kujya muri resitora zimwe. Icyo gihe muri Amerika ibintu byose byari biteye ukwabyo. Abazungu buri gihe bahoraga bicaye imbere muri za bisi, naho abirabura bakicara inyuma, kandi abazungu baba benshi, abirabura bagasabwa kugenda bahagaze. Umushoferi wa bisi yabaga afite uburenganzira bwo kugena imyanya, ku buryo igihe abagenzi benshi b'abazungu binjiraga muri bisi, abirabura bagombaga guhaguruka, ndetse abazungu banaba benshi, abirabura bagasabwa gusohoka bakagenda n'amaguru cyangwa se bagategereza indi bisi. Ibi ngibi rero ni ibintu byakomeje cyane kugeza ubwo umugore witwa Rosa Parks
yatangije urugendo rwo guhindura n'amatwara yabangamiraga cyane abirabura. Umunsi umwe umuzungu yaraje asanga uno mugore yicaye, arangije aramubwira ati kudahaguruka. Rosa Parks yamusubizanyije agasuzuguro kenshi maze aramubwira ati genda uhagaze cyangwa ubyihorere, undi munsi uzazinduke nawe wicara imbere urebe ko nguhagurutse. Siko nta soni ugira ngo mpaguruke? Ibi ngibi ni ibintu bitari bisanzwe na gato, kwanga gutanga umwanya ku bazungu, ndetse abirabura benshi barabikunze. Nyuma uyu mugore yaje gufatwa arafungwa azira kwanga kubahiriza amategeko, ariko kandi nyuma aza gufungurwa. Amagambo ye yahinduye cyane imitekerereze ya benshi, batangira kumva ko bakeneye uburenganzira bwabo. Ibintu byanaje kugerwaho maze abazungu n'abirabura bose bakajya bicara muri bisi, uwinjiye nyuma akagenda ahagaze atitaye ku kuba yaba ari umuzungu cyangwa se yaba ari umwirabura. Ku mwanya wa karindwi mu magambo yavuzwe kandi agasiga amateka ku isi atazigera yibagirana, ni ijambo rya Perezida Ronald Reagan wayoboye Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ubwo yavugaga yuko igikuta gitandukanye Ubudage bwombi kigomba gusenywa. Nyuma y'intambara ya kabiri y'isi, urukuta rwa Berlin rwagabanyijemo Ubudage bw'uburasirazuba ndetse n'uburengerazuba. Ibi bikaba byaratumaga ibyari igihugu kimwe byitandukanyamo kabiri, ndetse hamwe hari hafite uburenganzira ahandi ntabwo. Muri iri jambo Perezida Ronald Reagan yahamagariye umuyobozi w'Abasoviete Mikhail Gorbachev kurangiza burundu amacakubiri, yarangiza kunga ubumwe agasenya runo rukuta rwatandukanyaga abantu. Ronald Reagan muri ino mbwirwaruhame hari aho yageze maze aravuga ati nyakubahwa Gorbachev, senyera urukuta. Iri jambo rye ryatanzwe mu gihe cy'intambara y'ubutita, ndetse n'abajyanama ba Perezida Reagan bari bafite ubwoba, babwira Reagan yuko kuvuga rino jambo biza kugaragaza yuko yivanze mu butegetsi bw'abandi, bityo rero bakaba bari bamugiriye inama yo guceceka cyangwa se kutabivugaho. Reagan ariko yaranze maze rino jambo ararivuga, ndetse kandi rikaba ryaranagize uruhare mu kurangiza intambara y'ubutita, ndetse nta gushidikanya ryanagize uruhare rukomeye mu isenywa ry'uru rukuta rwatandukanyaga Ubudage bwombi. Umwaka wakurikiyeho nyuma y'uko Reagan avuze rino jambo, Gorbachev nawe yavuze irindi jambo mu nteko rusange y'umuryango w'abibumbye, aho yavugaga yuko abantu batandukanyijwe n'urukuta bashobora kujya gusura bagenzi babo kubera yuko mbere bitari byemewe. Tariki 9 Ugushyingo umwaka w'1989, umuyobozi w'ishyaka rya gikomuniste ry'Abadage ry'uburasirazuba yatangaje yuko abaturage bafite umudendezo wo kwambuka umupaka bakajya gusura mu burengerazuba. Nyuma noneho abantu batangiye kujya bambuka umupaka, ndetse kandi bagira uburenganzira busesuye. Batangiye no kujya basenya runo rukuta gahoro gahoro, kugeza ubwo nyuma y'imyaka 28 ruriya rukuta rwa Berlin rwaje gusenywa burundu, hanyuma rukavanwaho. Ijambo rya gatandatu mu magambo atazigera yibagirana yavuzwe ku isi kandi agahindura byinshi, turasanga ijambo rya Eleanor Roosevelt, ijambo yavuze mu muryango w'abibumbye ku itangazo mpuzamahanga ku burenganzira bwa muntu. Akaba ari umugore w'umukuru w'igihugu mu gihe cy'imyaka 12. Uyu mugore avuga nk'umuntu wagiraga isoni gusa, ariko ku rundi ruhande akaba ari umunyapolitike witanga, wagiraga umurava kandi ugira ubumuntu cyane. Uyu akaba azwiho kuba yarifurizaga ko abantu bose ku isi bagira ubuzima bwiza. Nyuma y'urupfu rwa Perezida Roosevelt, Perezida Harry S. Truman yashyizeho Madamu Elena ngo ahagarare Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu muryango w'abibumbye. Muri uyu murimo yagize uruhare rukomeye cyane, aho yarangije uyu murimo ashyize hanze itangazo mpuzamahanga ry'uburenganzira bwa muntu. Itangazo mpuzamahanga ry'uburenganzira bwa muntu ryagize uruhare mu itegeko nshinga ry'ibihugu ndetse n'amasezerano y'uburenganzira bwa muntu ku isi yose. Igitabo Guinness de Record cyemera yuko ariyo nyandiko yahinduwe cyane ku isi mu ndimi nyinshi zitandukanye, aho rino tangazo mpuzamahanga ryahinduwe mu ndimi 370. Tariki 9 Ukuboza umwaka w'1948, uyu mugore yitabiriye inteko rusange y'umuryango w'abibumbye mu gihugu cy'Ubufaransa kugira ngo rino tangazo ryemerwe. Saa 3 za mu gitondo bukeye bwaho nibwo Loni yaje kwemera ino nyandiko, byatumye Elena aho umwe mu bantu bakoze ibintu bitazibagirana by'umwihariko ku burenganzira bwa muntu bwarebaga buri muntu wese ku isi. Ku mwanya wa gatanu magambo yasize amateka kandi atazigera yibagirana ku isi na gato, ni ijambo rya Nelson Mandela yavuze mbere yo gufungwa. Mu mwaka w'1948, ubuyobozi bwa Afurika y'Epfo nibwo bwatangiye gushyira mu bikorwa politiki yemewe yo kuvangura amoko muri iki gihugu. Iri vangura rya apartheid ryavugaga abantu b'Abanyafurika birabura bagomba kurongora, aho bagomba gutura, imirimo bagomba gukora ndetse n'iyo batagomba gukora, mbese buri kimwe ku Banyafurika birabura cyari gifite ahantu kigomba kurangirira.
nk'umuyobozi wa ANC Nelson Mandela ndetse na bagenzi be ni bamwe mu bantu bamaganye cyane rino vanguramoko, bavuga yuko byagenda kose ari ibintu bitari byiza na gato kandi bigomba guhindurwa bikiri mu maguru mashya cyane. Nelson Mandela yaje gutabwa muri iyo miciro nyinshi azira ibyo bitekerezo bye bitaga ubuhemu, ndetse kandi bakaba baranabyitaga guhungabanya umutekano w'igihugu. Byaje kuba bibi cyane ubwo guverinoma y'igihugu yagabaga igitero ku bwisho bwa ANC muri Livonia. Aha rero bafasha abayobozi 11 ba ANC bari barimo na Nelson Mandela. Mbere yo kujya kubafunga babanje kubajyana mu rubanza rwari rukurikiwe n'abantu benshi cyane. Aha buri umwe muri aba akaba yarategetswe kugenda yemera ibyaha bye. Muri uru rubanza bageze kuri Mandela, aho kwemera ibyo bavugaga ko ari umugambanyi, yatanze ijambo n'uyu munsi risobanura ko yari umuyobozi w'igihangange kandi utaravugirwagamo namba. Icyo gihe yagaragaje yuko akunda umudendezo w'abaturage b'Afrika, ndetse kandi akaba yaranagarutse ku rwango yanga ivanguramoko. Aha yaravuze ati, ubuzima bwanjye bwose nabuhariye kurwanira uburenganzira bw'Abanyafurika, niyo ntego yanjye kandi nizeye kuzabaho nkabibona nk'inzozi zibaye impamo, ndetse mana yanjye niba bizasaba no gupfa niteguye rwose gupfa nta kibazo. Nubwo aya magambo atakije Mandela ngo areke gufungwa, iryo jambo ryashimishije imitima y'abari bamuteze amatwi kandi rikaba ryaranateje imudugara mu baturage b'Afrika y'Epfo, by'umwihariko abirabura bongeye kwiyumva nk'abantu ndetse batangira guharanira uburenganzira bwabo. Mandela yaje gukatirwa igifungo cya burundu gusaza kumara imyaka 27 afunze. Uyu mugabo yavuze amagambo menshi y'ubutwari, yakoze ibintu byinshi cyane byahinduye byinshi, ariko kandi ringiri ni rimwe mu yatazibagirana. Yaje kurikurwa muri gereza mu mwaka w'1990, yegukana igihembo cy'amahoro aricyo cya Nobel Peace Prize mu mwaka w'1993. Uyu kandi yanabaye umukuru w'igihugu wa mbere w'umwirabura muri iki gihugu, ndetse kandi abo wa mbere watowe mu buryo bwa demokarasi muri iki gihugu. Iri jambo rya Mandela nta kabuza rimwe mu byahinduye byinshi kandi ritazibagirana. Ijambo dusanga ku mwanya wa 4 mu magambo yavuzwe ku isi ariko kandi yasize amateka akomeye ni ijambo rya Mahatma Gandhi. Mu mateka, Mahatma Gandhi azwi cyane nk'imirimbanyi y'amahoro wangaga urugomo kandi agashakisha ukuri akanakuvuga atitaye ku ngaruka bishobora kumugiraho. Mu mwaka w'1942 isi yose yari mu makimbirane ndetse n'ibibazo byinshi, kandi Ubuhinde nabwo bwari muri ibi bibazo byanze bikunze. Igihugu cyari kimaze imyaka isaga hafi 100 kiyobowe n'Abongereza, kandi Abahinde bari bararambiwe ibibazo by'ubukungu n'imisoro ihanitse basabwaga n'Ubwongereza. Izi mvururu zarushijeho kwiyongera igihe igihugu cy'Ubwongereza cyinjiraga mu ntambara ya kabiri y'isi yose, maze Ubwongereza bugatangira no gukurura Ubuhinde muri ayo makimbirane. Muri Kanama umwaka w'1942 Gandhi yatanze disikuru yizwi cyane itazigera yibagirana, aho yasabye Abongereza guha abaturage b'Abahinde ubwigenge byihuse cyane. Iri jambo kandi ryamagariye abaturage bo mu Buhinde kurwanya byimaze y'abategetsi babo b'Abongereza. Muri iri jambo hari aho Mahatma Gandhi yavuze ati, demokarasi nifuza ni demokarasi itarimo kubuza abantu uburenganzira bwabo, aho abantu bose bagomba kuba bangana ndetse buri muntu wese ari umutware n'umugenga w'ubuzima bwe. Nyuma y'iri jambo inzira yari imbere yari ndende cyane kandi yuzuyemo imvururu za politiki. Gusa ariko kandi amaherezo mu mpeshyi y'umwaka w'1947 abantu batangiye kubaho bishimye ndetse bisanzuye, kandi ibingibi nta kabuza mu cyatumye babigeraho harimo n'imbwirwaruhame ya Mahatma Gandhi. Ku mwanya wa 3 magambo yanditse amateka kandi azigera yibagirana ku isi, turasanga ijambo rya Patrick Henry. Yari umuvugizi ukomeye, akaba ari umunyapolitiki muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, by'umwihariko muri Virginia. Igihe George wa gatatu wari umwami w'Abongereza yarimo koloniza Amerika, yatoye itegeko avuga yuko noneho Abanyamerika bagomba kujya basora kandi bagatanga amafaranga menshi cyane. Patrick Henry ni rimwe mu majwi ya mbere yasabye ubwisanzure bw'Abanyamerika, ndetse ahangaha akaba yaranasabwe kuvanwa mu cyo yitaga ubuzima bw'uburetwa, avuga yuko Abanyamerika bagomba kwisanzura kandi bakabaho neza cyane. Aha nibwo uduce dutandukanye muri Amerika twatangiye kwishyira hamwe kugira ngo barwanye buno bukoloni. Muri Massachusetts bari biteguye cyane, baranakoze igisirikare gihambaye cyari cyiteguye kurwanya Abongereza. Mu tundi duce dutandukanye twa Leta Zunze Ubumwe za Amerika bari batarafata umwanzuro w'icyo bagomba gukora, bataramenya niba kuko bazarwanya Abongereza cyangwa se nanone bazaguma muri ubwo bucakara. Aha nibwo Patrick Henry yavuze ijambo na nungu ritazibagirana. Mbere yuko rivuga yabanje gusaba abaturage muri Virginia kwihuza barangiza bagakora inama.
Patrick Henry yari umuntu uzi kuvugira mu ruhame cyane kandi akaba umuntu wari ukunzwe cyane kubwo gukunda igihugu. Yagiye imbere y'abanyamerika ubundi arangije aravuga ati, sinitaye ku byo abandi bashobora gukora, ariko ndavuze nti nk'umudendezo cyangwa umurupfu. Aha yasabye abaturage ba Virginia gutegura umutwe w'ingabo kandi ukitegura intambara. Bitewe n'ijambo rya Henry, Virginia yinjiye mu ntambara y'impinduramatwara. Iyi ikaba ari intambwe nini cyane iganisha ku bwigenge bwa Amerika. Ndetse hejuru y'ibyo, Thomas Jefferson wari ukiri umwana ndetse na George Washington bombi bari bitabiriye inama yavugiye muri rino jambo na Patrick Henry. Aba bagabo nabo bagize uruhare runini mu ishingwa rya Amerika, ndetse bombi bakaba baranaje kuba perezida wa Amerika mu myaka yakurikiye. Ijambo dusanga ku mwanya wa kabiri mu magambo atazigera yibagirana ku isi, turasanga ijambo rya Martin Luther King, ijambo ryahawe izina rya Mfite Inzozi. Birashoboka ko muri disikuru twakubwiye kuri uyu munsi iri ngiri rivuga ngo Mfite Inzozi rya Martin Luther King ushobora kuba ari ryo waruzi cyane. Iri bifatwa nk'imwe muri disikuru zikomeye mu mateka y'Abanyamerika kandi ryahinduye ibintu byinshi cyane muri iki gihugu ndetse uretse no muri Amerika no ku isi yose. Rino jambo ryahinduye byinshi cyane. Luther King yari umuntu ukomeye uharanira imibereho myiza y'abaturage, byagera kubiraburaho bikaba akarusho kuko yabonaga yuko ari abantu babangamiwe cyane. Muri iki gihe ibice byose by'ubuzima bw'Abanyamerika bwari bushingiye ku ibara ry'uruhu, bisi, resitora, amashuri ndetse buri kimwe cyose cyari gishingiye ku guha uburenganzira abazungu, byagera kubirabura bikaba ibindi. King yakoresheje impano ye yo kuvuga maze atanga disikuru zashimishije benshi, ariko kandi tazibagirana niyo yavuze ati Mfite Inzozi. Abayoboke be bakoze urugendo rwasojwe n'iteraniro ryabereye ku rwibutso rwa Lincoln, aho King yavuze rino jambo rye Mfite Inzozi ku mbaga y'abantu barenga 250. Mu by'ingenzi byari biri muri iri jambo hari aho yageze maze aravuga ati, mfite inzozi z'uko umunsi umwe abana banjye 4 bazaba mu gihugu nta vangura ririmo, aho batazaba bacirwa urubanza ku bw'ibara ry'uruhu rwabo ahubwo ku bw'ibitekerezo byabo. Mfite inzozi. Mu myaka y'1960 mo hagati, amategeko y'uburenganzira bwa muntu ndetse n'amategeko y'uburenganzira bwo gutora yemejwe muri Kongere bitewe ahanini n'amagambo ya Martin Luther King no kwerekana yuko yifuriza uburenganzira busesuye Abanyamerika b'abirabura. Uyu mugabo kugeza n'uyu nguyu rino jambo rye Mfite Inzozi ni rimwe mu yo yavuze atazigera yibagirana. Mu gutangira kino kiganiro twakubwiye yuko muri aya magambo hari amagambo ashobora guhindura abantu mu buryo bwiza, ariko kandi andi akaba yabahindura mu buryo butari bwiza. Ku mwanya wa mbere rero mu magambo yahinduye isi mu buryo budasanzwe ni ijambo Allah Akbar. Ubundi mu busanzwe iri ngiri ni ijambo ryiza cyane risobanura ngo Imana niyo nkuru. Allahu Akbar Allah. Iri ngiri rikaba ari ijambo rikoreshwa n'Abayisilamu. Nubwo ibyo ngibyo ariko bimeze, ariko ni n'ijambo rikunze kuvugwa n'ibyihebe byinshi mbere yuko bagira igikorwa runaka bakora, yaba ari cy'iterabwoba cyangwa se ari cy'ubwiyahuzi. Birashoboka yuko mu Rwanda ibi ngibi bitarafata indi ntera, ariko mu gihugu nka Nigeria uramutse uvugiye imbere y'umuntu ngo Allah Akbar ashobora kwirukanka atekereje yuko ibye birangiye. Mu bice bitandukanye bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, umuntu avuze rino jambo akwegereye ushobora gutekereza ibindi, kandi nyamara mu by'ukuri ari ijambo risanzwe. Uretse naho ngaho no mu bihugu byo hirya no hino ku isi hakunze kuba cyane ibikorwa by'iterabwoba, iri ngiri ni ijambo ushobora kuvuga umuntu agahita yirukanka cyangwa se akakugendera kuri. Ibi bikaba bigaragaza uburyo rino jambo nyamara risobanura neza ryahinduye imitekerereze y'abantu benshi cyane ku isi. Iri jambo Allah Akbar niryo ritugejeje ku musozo w'amagambo adasanzwe yahinduye abantu cyangwa se imico y'ahantu mu buryo bugiye butandukanye. Ndagushimiye cyane wowe twabanye, ariko kandi mu gusoza utubwire muri ibi ngibi byose twakubwiye ni irihe ryagukozeho cyane. Tuzasubira ubutaha ukaba wari kumwe nanjye Abayo Yvette Sandrine. Abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo.
hari icyo wakora ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenya ibikorwa byawe. Muri Red Blue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni, bakanababikira video z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe, bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na Red Blue JD. Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 53 55. Byigeze bikubaho kwitabira ibirori, inama cyangwa se ibindi bikorwa bikaba uhari ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko uwo muhango wagenze kandi wari uhari? Niba urimo kureba aya mashusho nuko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si. Abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha internet. Buri wese muri twe arihariye, ateye ukwe, afite ibyo akunda ku giti cye adahuje n'undi uwo ari we wese. None niba dutandukanye, kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe? Ntabwo bikiri ibanga ko ari we wese ko uyu munsi Red Blue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya, igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ko ari we wese inshuro imwe. Red Blue JD ni inkuru yo kubara, ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori. Inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet, ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cya gihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori, ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire abavuze ubukwe. Uvuze ubukwe bwagenze neza abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza. Uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori abavuze Red Blue JD. Red Blue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filime mbarankuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'iyi ngingo. Ibi byose mwabikoraga mute Red Blue JD tarazi? Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 53 55. Red Blue JD.